ugasanga muri iyi minsi uricarana n'umuntu ariko umuntu wicaranye nawe ni maneko wawe uricarana nawe ugasanga ibya bindi uvuze rya jambo uvuze ari byajemo irya ritari ryo ntago ibyo binari byo mureke ibi bintu nyine iyi mihanda ngwino dushaka views nibyo ngwino dushaka amafaranga nibyo ariko wiza gukomeretsa abantu kugeza ku rwego indi giye gutuma uhemuka ukumva ko umuntu wapfuye utumva ko atapfuye ikibazo gikomeye biteye agahinda birababaje ese mwene data ese shuti yanjye usibye na Bosco usibye n'abandi bose bagiye batera comment iki niki ikindi nabonye abantu benshi bari kwandika inkuru ngo mano y'Imana ngo ni utambyemo igitambo ngo dore imbogo mano y'Imana saratambye igitambo ni muntu kiwe he sirirwa hereza abana abwira abantu ngo abahaye amafaranga ngo araza abay'Imana nta amafaranga atanga ahubwo yakura mu bantu yiba abantu niyagaruka akagira ute agaherezamo abantu guys reka tugushimire udama kudukurikirana umunsi ku wundi uri kumwe na Sam nk'uko musanzwe mubyumva numunsi mwiza cyane numunsi Imana iduhaye reka dusuze umuntu wese uduteze amatwi uri mu Rwanda ndetse uri hanze y'igihugu nkubwira ngo imigisha y'Imana ikubeho no gukomera bikubeho rero ndagarutse ni Kigali News TV uri kumwe na Sam rero nk'uko musanzwe mubizi mudukurikirana umunsi ku wundi kugira ngo ibintu bize kuryoha cyangwa se bize kugenda neza uyu munsi wa none rero tuje kuganira abantu benshi muranzi cyangwa se muratuzi n'umbonye bwa mbere ni Sam nyine ntago ari ibintu tugenda ntituzabarambirwa iki n'iki iteka ryose muzagenda mutubona kandi tuba dukunda cyane cyane dushimira abantu bamaze kuduha subscribe dushimira ko tugeze ku subscribe bageze mu 600 rero ndagushimiye wowe utarayikora subscribe iyo nkunga yawe irakenewe kugira ngo uduhe ibiganiro ubundi tuze kubana mu bintu bigiye bitandukanye abatumirwa batandukanye nanjye ubwanjye muzagenda mubona cyane cyane kuri mikoro zacu dushimire Prince uri kuri kamera na ugenda utugezaho ibintu byiza biryoshye urakoze cyane rero uyu munsi none turaza kuvuga ku bintu bigiye bitandukanye ku nkuru ziri hano ku mihanda ibintu byinshi bigiye bitandukanye turi kugenda tubona tuza kugenda tubwira abantu bakomeza kwihangana hagati y'umuryango wa Valentina ndetse umaze igihe kingana n'iminsi nk'itatu Valentina tashye cyangwa se nuko nyine tumubuse hanyuma rero keshi ni mukobwa wacu cyangwa se ni umubyeyi warwaye araremba cyane abantu benshi bagenda bamwandika inkuru zitandukanye dore ko abantu benshi bakunda umuntu wapfuye ariko akiriho abantu batajya bamwitaho ariko iyo umuntu yamaze gutaha abo nyine abantu benshi usanga nyine aribwo abantu benshi bavuze ati turagukunda tukwitayeho ariko ukibaza ngo ese nyuma y'uko umuntu amaze gutaha mbere yaho mbese ko abantu batakoretse urukundo ariyo mpamvu njya mbwira abantu nkabwira abantu ngo nimba umuntu utabashe kumupostinga akiri muzima niba umuntu utabashe kumusura akiri muzima akirwaye atarava muri uyu mubiri kubera iki nyuma abantu kenshi dusanga tuza tuvuga ati twamukundaga yari uwacu gererere oh no ntabwo njye mbikunda nta nubwo mbimbe ari ibintu cyane binyubaka mba nshaka nimba ari umuntu urwaye musure akirwaye umwiteho akirwaye niba ari cyo kumuha niba ari n'amazi ukwiye kumuha yamuhe niba ari nayo kumuvomera yamuvomere niba ari n'imiti uyimugurure ariko cyane ndababara cyane aho usanga kenshi ariho umuntu nyine avuga ati ya twamukundaga yari uwacu uragiye imana ikugeze ikwakire mu bayo ugasanga nyine abantu kenshi tugira ikintu cyitwa uburyarya ese umwuka w'uburyarya uri muri twebwe uzacika ryari uzashira ryari ariyo mpamvu habaho n'abantu benshi usanga bari kwandika inkuru zitandukanye ugasanga nyine keshi ni ibintu nyine byo gushinyagura ndetse ndi mu kiganiro turavugana ariho keshi usanga nyine abantu usanga nyine abantu keshi bandika inkuru ndetse iyi mihanda abantu bayitondere yego ni udutwiko ariko birababaje ko hari igihe umuntu ashobora gukora inkuru y'agatwiko ugasanga uri kuvuga ngo umuntu yapfuye twagiye tubona ejo bundi naratangaye ku muririmbyi umwe nari nzi w'ishuti yanjye umuntu amushyiraho ripu ngo yapfuye kandi ari muzima bibe ikintu kibabaje cyane nkibaza ngo ni gute umuntu ashaka views cyangwa se ashaka kugira ngo ubwe yamamare cyangwa agira ahantu agira ari uko yifurije umuntu gupfa kandi ari muzima rero uyu munsi wa none abo bantu ndashaka ko bacika kuri izo ngeso ni z'abadayimoni uwo mwuka ni mubi cyane cyane mwabonye
kumusore wacu ndetse Empire Bosco uyu munsi none yavuze ijambo rikomeye ari byo ndetse buri kano na buri nguni babyutse basasengura cyane ugasanga babyutse bavuga ati ni gute umuntu yitora akandika inkuru z'ibihuha turi mu kiganiro akandika inkuru z'ibihuha uyu munsi ugasanga aravuze ngo naka yapfuye kandi atapfuye ese wango kuri gushinyagurira umuntu usana utuntu tutu video twa fake fake uyu munsi none nka Bosco nawe reka mubwire ahantu uri niba uri kwandika inkuru z'ibihuha ejo none uzapfa ese ejo nduramukupfuye cyangwa ukarwara ukagera kure ukarimba uyu munsi none nabikaba ngombwa ko tukwandikaho kuri muzima kandi wamaze gutaha uyu munsi none ugacanganyikisha abantu bizaba bimaze iki nta kintu byaba bimaze ariyo mpamvu gireka abantu twicare tuguhe ukuri niba ari amakuru utangaza mazima kuri iyi mihanda tangaza inkuru nzima zifite umutwe zifite n'ikibuno urapana kuzana ibintu byo gushinyagura ndetse no kugira ute no kubwira abantu ibintu bitari byiza ariyo mpamvu usanga nyine keshe abantu baguhagurukira bavuga ugatangira kuvuga ngo bamvuze bankomerekeje bansesereje oya ukuri kuri wo kuravugwa ibiri hano hanze mujye mureka tubivuge tuvuge tubwire abantu kuri niba ari ukukunda umuntu mwereke ko umukunda nabimubwire niba unamwanga mubwire ngo ndakwanga ahubwo abantu tujye tureka kuza kwiyobiranya haka Imana ikunda indyarya Imana ikunda abantu bavugisha iki ukuri Imana ikunda abantu bagira urukundo reka nkubwire ibintu bitatu isibye n'ibindi byose ikintu cyose uzakorera mwese Imana iracyandika nufashe ipfubye nufashe impumyi nufashe ipfubye n'abapfakazi nugaburira umuntu ushonje icyo ni cyo Imana igushaka apana ibintu byo kuza gupapira kuki abantu dupapira amakuru atariyo ntabizi cyane ntabwo ikintu gitumye Imana iguhereza kamera ikintu gitumye Imana iguhereza mikoro ngo yicare kuri kamera ubwire abantu ntabwo ari ibintu byo kuza kubwira abantu ibintu bipfuye ntabwo ari ibintu byo kuza kubwira abantu inkuru zicuramye ahubwo zana inkuru nzima niba ari amakuru ubonye muri karitsiye niba ari amakuru ubonye ahantu hatandukanye uze utubwire ngo tufite amakuru aya n'aya ariko ibintu byo kubeshya no kwishima hejuru y'abantu ntabwo ari byo dore imbogo n'umukobwa cyangwa se n'umubyeyi wacu n'umudamu waciye kuri iyi mihanda arakora arihiringa ashaka ubuzima wamuhereza ibyo 10,000 wamuha ibyo 5,000 bitewe n'uburyo twagiye dukorana nawe uyu munsi akagwa ikiganiro na nakinda rebyo kubera iki yagera mu burwayi bukomeye ugatangira kuvuga ko umushinyagurira uvuga ko atapfuye kandi nyuma ya dore imbogo hari n'abandi bazapfa mbabwire ko abantu bo gupfa baracyapfa rusororo ruracyakira abantu Nyamirambo haracyakira abantu yewe ahantu hose hari amarimbi haracyakira abantu bo baracyapfa ahubwo wowe upfuye usize iki ni iye nkuru usize ku musozi ni ubuhe butumwa bwiza usize abantu bazakwibukiraho Shimira baburikano buri ngo ni nibo bantu bashanzwe bacukumbura inkuru ngiye inkuru zabo ndazemera iyo ari uko kunenga barakunenga iyo ari uko kubwiza ukuri barakukubwiza bari abajemo ndabakunda cyane nawe rero uyu munsi hano ni wizana inkuru zibwa kugira ngo ubone vize uyu munsi hano wakuva ngo tujye kwica Samson ngo kugira ngo dukireho ifoto yapfuye ibyo birakumarira iki ibyo birakwinjiriza iki urwango ufite n'agahi ninda nini iyi mihanda views zitume tuduhemuka views ntago zatumye uhemuka ukaza kwishima ku muntu ibyo bintu ntago ari byo Imana ntago ibikunda ndetse binakomerekeza imitima y'abantu rero uyu munsi wa none vuga inkuru y'ukuri utangaza inkuru z'ukuri reka gutangaza inkuru z'ibihuha reka gutangaza inkuru zitarizo niba ari umuntu wapfuye vugisha ukuri ko yapfuye niba ari umuntu urwaye vuga ko arwaye ariko wize ibintu byo gukomeretsa ntago Imana ibishaka ndetse n'abanyarwanda ntago tubishaka ntago tubyishimiye ntago tubyishimiye iyi mihanda iraduhemuje iyi mihanda itumye duhemuka iyi mihanda itumye twandagara iyi mihanda itumye views zitumye ugira ishyari ukumva ko mwene wanyu mwene siko atatera imbere atazamuka niba ufite sabe imwe niba ufite sabe ibihumbi bitanu menya yuko nubwo ufite bitanu ndahera kuri imwe ariko nzagufata byanga bikunze cyangwa nanaguca kubera imbaraga z'Imana Imana yabishatse yakuzamura cyangwa yabishaka ikagushyira hasi ariko abantu bafite ishyari wakwemera ukanaruga umuntu agapfa kuko yaguteranye imbere indirimbo ya Isora ukumva utayireba ikiganiro cya soka yaguhereza ariko ukumva utayire ariko uri iki ko tuzamutse ejo abantu bakureba wikumva ko wamaze kuba umuntu wa danje wikumva ko wamaze kuba umuntu oya hari ibintu birambiranye
ugasanga muri iyi minsi uricarana n'umuntu ariko umuntu wicaranye nawe ni maneko wawe uricarana nawe ugasanga ibya bindi uvuze rya jambo uvuze ari byajemo irya ritari ryo ntago ibyo binari byo mureke ibi bintu nyine iyi mihanda ngwino dushaka views nibyo ngwino dushaka amafaranga nibyo ariko wiza gukomeretsa abantu wiza kubera abantu mutwaro he kibureka ngubwire hari umuntu ndeba nareba kavuya abantu bafite nareba ubugome abantu bafite nkavari ngumana turi kugana hehe turi kugana hehe ese amaherezo y'ubu buzima naya ikimbabaza ibyo duharanira umuririmbyi niwe arimbye aravuga ngo birababaje kushobora kubiharanira ukazapfuta nabiriye kandi warabiharaniye gereka nkubwire nshimiye imana ko igishyiramo agapassword umuntu akizamura akazamuka akagera ejo ariko imana ikamanura come down ukarangira upfuye ejo ukarangira bya bindi waruhiye waseberejemo abantu bikarangira upfuye utanabiriye n'umuryango wawe utarawugiriye umumaro n'inshuti n'abavandimwe utarazigiriye umumaro niba imana iguhaye umunsi wikwishyira hejuru emenya yuko nawe ejo imana yasamura abandi niba uyu munsi ufite abasubscribe 1000 menya yuko 10,000 n'ijana nzabigira wikumva yuko ari we wageze uri igiki wajya kujyaho ukajyaho ukagira ute ukandagaza abantu ukabatuka ukabahindura akarahe kajya he nta kintu na gituriho nje kukubwira nta kintu na gitufite shyira imva nta kintu na gitufite turi hano kugira ngo uriho nanjye ndiho imbere y'umuntu harundi niba ushaka kugira ahantu gera niba ushaka kugira ahantu zamuka nyemere rubanze uje hasi uvuge ngo ndabana n'abantu ari abantu batazi kubana n'abantu kubera icyo abantu batazi kubana n'abantu niye mpamvu abantu batazi kubana n'abantu cya bugufi y'Imana icyubahiro n'icy'Imana bana n'abantu ibindi byose bizaza nyuma ni iki gitumye abantu bishyira hejuru ni iki gitumye abantu bakora inkuru zimuha ni iki gitumye abantu ubonye umuntu azamutse wabona umuntu ari kuzamuka ukumva ko wowe wajya musi ibirenge byo uri igiki cyatuma wumva yuko natazamuka ngo nanakurenge bitewe nuko kuko nasomye biriya mbwira ngo ni Imana ishyira umuntu hejuru ndetse imukuye hasi mu cyavu Imana ikajya ibasha gushyira umuntu hejuru ariko wasanga ukarangiza warangiza ukumva ko uri umuntu wahaye no nta kintu na gituri cyo icyubahiro ni icy'Imana ibindi byose bizashira ha mureke kuzana inda nini iyi nda nini itumye iyi nda dufite itumye twandavura iyi nda dufite itumye kumva yuko nyine twahemukira bene wacu kugeza ku rwego inda igiye gutuma uhemuka ukumva ko umuntu wapfuye utumva ko atapfuye ikibazo gikomeye biteye agahinda birababaje ese mwene data ese shuti yanjye usibye na Bosco usibye n'abandi bose bagiye batera comment iki niki ikindi nabonye abantu benshi bari kwandika inkuru ngo mano y'Imana ngo ni utambyemo igitambo ngo dore imbogo mano y'Imana saratamba igitambo ni muntu kiwe he sirirwa hereza abana abwira abantu ngo abahaye amafaranga ngo araza abay'Imana nta amafaranga atanga ahubwo yakura mu bantu yiba abantu niyagaruka akagira ute agaherezamo abana ababwiriza kuri kamera ngo abahaye amafaranga nta amafaranga mano y'Imana afite nta amafaranga ari gutanga arabeshya nayo ararushye nawe araremerewe ahusa ibindi byose n'ubusa ntabwo nzi impamvu ngo atanga amafaranga mano y'Imana nta amafaranga ufite nayo nta mbaraga ukoresha urabeshya urumva urabeshya ujya ureka abantu bicare baguha ukuri wagiye utuburira abantu utekera abantu imitwe ibi byose uba wishyira hejuru ngo utanga nta amafaranga utanga nayo ahubwo wowe urifata ukakabana amafaranga wamara kwakabana amafaranga nyuma ukaza kuri kamera wayandi wamaze gutubura abantu ukayagaruka kuri kamera ukayaha abantu warangiza ukabeshya ngo haya abantu nta amafaranga ufite aho ufite amafaranga ya nawe ufite amafaranga uyu munsi waba ufite amazu waba ufite ibintu byose waba ufite za rukururana mu muhanda amafaranga uheresha abantu ntayahe koko ariko banyarwanda muhumuke banyarwanda nimuhumuke nimuve mu buhumyi umuntu uramwaka amafaranga gupfukama ukubita amavi hasi ubwira imana ngo mereza amafaranga nayo ibindi byose ni ugupapira harimo arakubeshya yarangiza agakoreshamo ijwi ry'imana agasengera abantu ngo ari gusenga ngo imana ngo ngemuhereza ngo mana ngo ndakuzi ngo ukore ibitangaza ngo nibike oya niba ari imbaraga niba ari ugukorakora niba ari imihanda ngo tujyane ku mpande dushaka amafaranga niba ari ikiyede gikore ariko ukumva ko mana y'imana guha amafaranga arayakura hehe arushye afite inzu zingahe afite rukururana mu muhanda zingahe afite amamashini angahe afite etaje zingahe
warangiza ugafata udufaranga twawe ngo tuzane ugafata ngaragura ngo byeri ngo niba ari byeri ngo 25 akakuba nga gatatu cyangwa kane ukayamwereza direct nagurute naguhereze ayo mafaranga n'uyabone nibyo watanze ukabibura akakwibureba ubwenge ufite se umutwe ufite ni wotamirone ku buryo utatekereza yuko umuntu giye kukwiba nawe ubwa arushye araremerewe n'indushyi arakomerewe nawe ngagiye kugwa ubutunzi na butunzi nabwo imana yonyine nitanga ubutunzi imana yonyine nitanga amafaranga abantu bo nibakabeshye abantu nibakabeshye nibakabatekera imitwe baza kubabeshye cuti yanjye nakubwiraga ngo reka gushinyagura reka kuzana ibintu byo kwiruvuga ibintu biterekeranye hano hanze vuga ijambo rizima vuga ijambo rya kiza ubugingo ugira abantu inama abantu bararushya abantu bararemerewe ariko uri murazana ibintu byo kuteka imitwe ubeshye no kwishima ijuru y'abantu murakoze cyane ntabwo ndi butinde tuzakomeza tugaruka tubwira abantu narinje kubwiza abantu kuri nje kwiyama abantu baza kubeshya abantu babatuburira bababwira ibintu bitari byo nkamano y'Imana wituburira abanyarwanda wibeshya abantu aba bari hanze bari mu Rwanda uri gutubura nawe kugenda uri kugenda udafite icyerekezo warangiza ukavuga ngo ngufite imbaraga ngo watambyemo ibitambo ntagari byo nabonye Karosi avuga ngo mano y'Imana ngo dore imbogo ni wazize aho ya Karosi rwose nabwibeshya nabitamba mutambyemo ahubwo nukugira ninda ni igifu cyo kugira ngo ashaka amafaranga nayo uyu munsi none twikomereje umuryango tukomeje umuryango wa Valentina komeje kubura abantu sibye na nyuma Valentina neje napfa n'undi agapfa n'undi agapfa n'undi agapfa urugendo rw'abantu bararurangiza bakinwe isabantu bazapfa ikimenye Imana yashyizeho umupolisi witwa urupfu naga arya ruswa iyo aje gusarura arasikana umuhinzi asarura iyo yahinze ibigori asarura aho ashaka yashakahera hagati yashakahera ku mutwe yashakahera ku itangiriro ry'umurimo Imana yashatse kuza kugucyura niyo ifite ubugingo bwawe mu kiganza kandi shimira Imana Valentina ajya gupfa yaravuze ngo Mana umuntu wese nagiriye nabi ambabarire buriye urupfu yarubonaga n'umusatire we yabonaga ari gutaha ariko abantu bose ntibabimenye Imana yo na kandi nibutse abantu zibahanura aberekwa bakwerekwa na muntu wamenye igihe umuntu azapfira usibye Imana yakubwira mu marenga ariko na muntu umenye igihe umuntu azapfira Imana niyo yonyine twasimbutse impfu zingahese baduhaye ibirozi kangahese tuzi yuko turi buri buryo tugapfa ariko uyu munsi se nituriho dushimiye Imana ikiturinze rero reka shimira abanyarwanda abantu badukunda abantu badukurikirana ndabakunda nanjye ubwanjye ewe wakoze subscribe wowe wandike muri comment tugira inama ibitekerezo byabirakenewe ndagukunda cyane murakoze cyane wari kumwe na Sam ciao ciao.